no gukurura imyanya imwe ranganyitse nayo umugore. Ibi nibyo byitwa gukimyeyo cyangwa se gukuna mu rurimi rw'icyongereza babyita labia elongation. Ukuntu twabimenyaga twabibwirwaga n'abandi bana badukuriyemo kuko bo babaga babizi, bakubwiraga ko iyo umuntu yashatse atayiciye umugabo yashoboraga kumwirukana cyangwa se ngo agafata ishoka akayishyushya igashyuha akayimukubita mu maguru. Kumva ufite ubwo bigiye uzashaka umugabo utarayiciye, iyo batambwira ibyo ngibyo ku bwanjye ntabyo ntari gukora kubera ko byaranaryanaga. Kuba bangavu baracaga imyeyo kubera gutinya ko bazabirukana n'ubu biracyakomeje ku buryo hari n'abahitamo kubikora kandi bakuze. Twari turi muri korali nyine irabituganiriza nkamu bavuga uyu mukobwa ataciye imyeyo hari igihe umugabo akwiye mwirukana. Iki gihe nari mfite imyaka 11 uwo mfite 18 nayo ndaca. Ku bwanjye mba numva natabikora, ariko kubera ko mba numva ndamutse natabikoze umugabo yanyirukana nzabikora. Urumva nabyaye umwana wa mbere ntabyo mfite, mbyara n'uwa kabiri ntabyo mfite ndabikora. Impamvu abasore batanga ituma batsimbaraye ku guca imyeyo na n'ubu aba twaganiriye babihuza no kuba ari byo bituma babona ibyishimo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Waciye imyeyo araryoha. Waciye imyeyo niwe nashaka. Ubwo uri mu make wowe ko njye nazajya umuntu akingiraho. Njye namubwiye ati ibintu ntibinabaho, bishobora kuba utararezwe n'abantu bakuru wowe. Uwo abandi yahise asubirayo, nanjye naramwemereye ati imyeyo ukiyicawe nkabona uyifite nzakwemera n'undi nari naragukunze. Iyi ni imyumvire ariko ngo itari yo nk'uko bisobanurwa na Dr. Patana muri Isanze, inzobere mu kuvura ibibazo bijyanye n'imikoreshereze y'ibitsina mu mibonano mpuzabitsina, sexologue clinicien, akaba n'inzobere mu kuvura ibyo bibazo hifashishijwe imitekerereze, busco sexologue, ukorera imirimo ye mu gihugu cy'Ubusuwisi. Urebye scientifiquement parlant cyangwa ukareba physiologiquement, nta kintu kitubwira yuko uwaciye imyeyo ari we ushimisha umugabo kurusha utarayiciye. Kuko kwishima cyangwa kwishimisha le plaisir mu mibonano mpuzabitsina isobanurwa n'ibintu byinshi cyane, bishobora kuba bijyanye n'amarangamutima, bishobora kuba bijyanye n'umubano ufitanye n'uwo muri gukorana iyo mibonano, bishobora guterwa na experience buri wese abifitemo n'ibindi byinshi. Abadamu n'abagabo bo ku isi yose barabyishimira. Ibyo rwose ntaho bihuriye n'ukuririnda gushyira pressure kuri bashiki bacu. Dr. Patana atanga inama ku Banyarwanda ko akwiye kubaho isomo rijyanye n'imikorere n'imikoreshereze y'ibitsina sexology, kandi bigatangirira mu bakiri bato. Guca imyeyo ni umugenzo bitoroshye kumenya uko watangiye mu Banyarwanda, kuko abakuze twaganiriye nabo bavuga ko bawusanze ndetse ko na ba nyirakuru ari uko bababwiraga. Gusa bakavuga ko wakorwaga n'abangavu bari mu kigero cy'imyaka 10 na 12 kandi batarakora imibonano mpuzabitsina na rimwe. Ngo impamvu nyamukuru kandi ntaho yari ihuriye no gushimisha abagabo. Ubundi intego nyamukuru kwari ukwambika kiriya gice ku bana b'abakobwa kuko nta myambaro y'imbere y'abagabo. Inosa, Habumugisha, Radio Salus, i Kigali.